Mbaye bakunzi bacu mwese mudukurikiye ni kuri Kiza TV nk'ibisanzwe. Ndagusuhuje kandi mvuye n'ikaze wadukurikirana umunsi kuwundi. By'umwihariko ndashimira wowe wakoze subscribe, share na comment ku biganiro byacu. Ndagushimira cyane, nsaba nawe utarayikora ko wayikora kugira ngo ujye ubasha kubona ibiganiro byacu dushyiraho umunsi kuwundi. Reka nshimire nawe utanga inama n'ibitekerezo. Comment zanyu ni ingirakamaro, ni ukuri mujye mutanga comment kubera yuko zifasha buri wese. Aba tuba twagiye tuganira nabo bagiye batandukanye, zirabafasha mu buzima bwabo bwa buri munsi. Ni iby'agaciro rero kuba mutanga comment, ni inkunga zigiye zitandukanye mu buzima bwanyu tuba twaganirije. Mu by'ukuri ni iby'agaciro kandi ndabashimira cyane. Niyo mpamvu nifuza ko buri gihe nzajya mbashakira inkuru kandi nziza kandi zizewe zo mu buzima busanzwe, ibijyanye n'imibanire mu ngo, ibijyanye n'urukundo, ubuhamya n'ibindi byose bigiye bitandukanye. Udushaka wajya duhamagara ku nimero yacu iriho tukaganira byinshi bitandukanye. Rero uyu munsi ndi kumwe na couple nshyashya, ni ubwa mbere mubabonye. Impamvu ndi kwita couple ni uko nyine ari nako bimeze, ariko wenda baraza kutuganiriza uko bimeze. Ni couple ikiri ntoya, reka gutyo muri ubwo buryo nangwe muraza kubyumva. Bampamagaye bambwira ko bashaka ko tuganira ku bijyanye n'urukundo cyangwa se n'ubuzima bwabo muri rusange. Niyo mpamvu rero tugiye kuganira. Babaraza kutangira batwibwira amazina, ubwo ngubwo ibyo turi buganire namwe nk'abantu. Buriya abantu bose batugannye baba bifuza ko tubagira inama, cyangwa se niba hari igitekerezo waba ufite wabunganira ukaba wabunganira, byose biba bishoboka. Rero reka mbanze mbahe ikaze. Tuguhaye ikaze, wowe witwa nde? Nitwa Nibeshaho Fabien. Nibeshaho Fabien. Nibeshaho Fabien ni umusore cyangwa umugabo? Oya, ni umusore. Umusore witwa nde? Reka ngufashe na kimwe. Nitwa Mutoni Sandrine. Turitiranwa? Mbonye bazina Mutoni Sandrine. Nimba se ko najya ndivuga ndarikubwira inyuma ya kamera, nta kibazo. Rero ni byiza cyane, nabakiriye. Rero nk'uko mwambwiye ko mwifuza ko tuganira, umwanya nawe ubahaye. Ubwo rero gusa ndabona mukiri batoya, ibintu by'inkundo mbona muri bato byaje bite? Batari batoya, muri bakuru bihagije. Nta rukundo rujya ruba rutoya, nta rukundo ruba rutoya, burya n'abana barakundana. Hanyuma ndashaka kubaha ijambo. Ni umusore niwe wamamaga yambwira ko yifuza ko tuganira ku bijyanye n'ubuzima bwanyu. Ibyo koko kandi birumvikana, sinari kubi mu mwanya. Nagira ngo mutangire mumbwire urugendo rwanyu rw'urwo rukundo. Mwambwiye ko harimo ngo n'imbogamizi, nayo wenda turaza kuza kuyigeraho nyuma, ariko tutaragera ku mbogamizi. Kamere ku mbwira ihe zina? Nibeshaho Fabien. Reka mfate Fabien. Fabien, watubwira urukundo rwanyu rwatangiye rute, kubera iki mwifuje ko tuganira nyine bikajya hanze byose? Kuki mwifuje kubishyira hanze? Urukundo rwacu rwatangiye nyine duhura, turaganira, numva ndamukunze cyane, kumusaba nimero aza kuyima, kumubwira ko mukunda, ubona ntago ari kubyemera. Ntago umuntu ahita yemera? Yego, nyine nabanje akibuzabuza. Siko bimeze na wabikoze? Niko bimeze, ahita akwemerera ako kanya. Nari mbizi ko ahita abyemera. Ni byiza rero, ibyo wakoze ni byo, komeza. Nakomeza ndamubwira aza kunyemerera ko dukundana, turakundana, maze ubundi ndamubwira ati se ko ngukunda cyane wowe bite? Ndamubwira ati nanjye ndagukunda, ariko sinzi ukuntu wabifata. Gute se? Ati se hari ikibazo kirimo, hanyuma nza kugenda iwabo baza kutubona. Avuga ati uriya muhungu ko mbona bimeze nk'aho mwamukundana. Nibyo ari nde ubivuga ibyo? Ari iwabo. Nyina tuza guhura arabimbaza, ndamubwira ati yego. Aravuga ati ntabwo byashoboka ko unkundira umwana. Araguhakanira? Yego. None ni umukobwa wahuhakaniye ni iwabo? Ni iwabo bamakaniye, barambwira ati ntabwo nakundana n'umwana wabo. Nase ujya gutire tugahera ku iwabo cyangwa uhera kuri? Oya, iwabo baje kumenya ko dukundana. Mama we duhuye arabimbaza, abimbajije
ntago nari kumuhakanira bizi ko dukunda nza kumubwira arambwira ati ntago byashoboka yuko kundana n'umwana wanjye se kubera iki muracyari abana ntago byashoboye ati ntago turi abana ati kuko njyewe mfite imyaka ndakuze kandi nawe ntago ari umwana yambwira ati ntago byashoboka ntago byashoboka komeza nyine arabihakana hanyuma rero wowe ku giti cyawe urukundo rwanyu nyine we nk'uko ndi ababyeyi bawe babivuze birashoboka ko nyine babibona ko muri abana mudakwiye gukundana hanyuma nkawe nk'umukobwa ku giti cyawe wumva bimeze bite ese ibyo ngibyo ababyeyi bavuze wabigenderaho yuko nyine mudakwiye gukundana wowe umuhungu akubwira ko agukunda wabyakiriye gute umunsi wa mbere umunsi ambwira ko ankunda ngiye bitewe n'uko nari namwishimiye kandi mbona dukundanye nta kibazo narabyishimiye gusa nyine mbere nabanje kumuhakana ndamubwira ati oya nyine kwa kundi ko bakobwa abakobwa nabo barabizi nuko maje kubimubwira arambwira ati nyine akomeza kugendaho gutyo igihe kugira ngo mbanze mumenye igihe tumaze kumenyana nanjye ndamubwira nti ndamukunda turakundana gusa ngiye kubera yuko nakuze mu rugo cyane cyane mama wanjye ni umubyeyi njye ndamukunda anarera neza pe Imana impa umugisha nawe yego ahari rwose ndamushimiye gusa ariko ikibazo mama wanjye arafuha cyane aragufuhira byatari umukobwa waravuna nti wafuha abagabo ari bo bafuhira abakobwa we gufuhira mama wanjye niwe twakunze kubana cyane niyo mpamvu hari arafuha cyane ariko sinanabitindaho ntabwo yambujije kuba twakundana ni ukuvuga ngo twarakundanye twebwe mu rugo bataranabimenye ari ibanga ryanyu gusa nyine uko byagenda kose ntabwo buriya mama wawe yakuyoberwa arabimenya yaraje kubimenya aravuga ati rero mwana wanjye ntabwo igihe urimo ntabwo ari cyo gukundana biriya nibyo abantu bakuru we bo bayuretse kandi njye mba numva nta kibazo kibirimo urumva umaze kubyimba oyana wa mugani wawe oya nabyo kubyimba ndatekereza ko ari ibintu biza mu muntu ariko we buriya nk'umuntu mukuru buriya ababyeyi bareba kure nk'umuntu mukuru buriya aba yabibonye akavuga ati umwana wanjye akiri mutoya najya mu bintu by'inkundo ntazararuka hanyuma mu rugo bakimana kugusubiza gutyo wowe wabyakiriye gute njye nabyakiriye byarambabaje kuvuga ati nkurikira gukundana reka gukunda runaka kandi ngiye ku giti cyanjye mukunda nuko ndavuga mbere ni we musore wa mbere mukunda abandi niwe nkunze cyane bivuze ko hari abandi benshi oya ntabwo ari benshi na egisperiyanse mbifitemo da gusa nyine ndamukunda nawe arabizi kandi nuko nyine mu rugo barambujije gusa nyine sinagenda mu gake mpita mbigabanya ngendamo gake bigabanya mbese muri make wumviye numviye kuko nawe ari wowe ntabwo wareka kumvira ababyeyi cyane ko nyitaha mu rugo rwabo ntabwo wabyega nshaka ko kubisohoka ko biba nabi wabavuguruza none ubu ngubu bigeze he niba mukundana mu ibanga rero ndabibabwira niba mugikomeje gusuzugura ababyeyi ndabibabwira niba abana biracyagize ubu ngubu mama mu rugo barabizi ariko ntabwo babyemera ntabwo babishaka nyine ni kwa kundi umwana akunanira akavuga ati umwana yananiye mu rugo baravuze ati reka fashyira hasi agapira ubanze wige uracyari mutoya icya mbere umuhungu mukundana nawe aracyari mutoya ni amafaranga naki mbese nyine kumva rero murakundana ni akazi ni amafaranga kandi ngo buriya urukundo ruryoha rurimo amafaranga niko njya muri iyi minsi niko ndi kubyumva gusa njye mbona nta kibazo hanyuma rero wowe nk'umusore wateye intambwe ya mbere ubwira umukobwa kumukunda ni byiza ariko wenda ku bijyanye n'ababyeyi b'umukobwa ntabwo babikunze cyangwa ngo babyishimire cyane ese ku ruhande rw'ababyeyi bawe bo niba babizi ko biri kose ntabwo abo babimenya ko abawe babiyoberwa ndi koko niba babizi bo babyakiriye bate bakubwiye iki nyine ku bijyanye n'uko waba ufite umukunzi
ababyeyi banje barabimenye babanza nabo kubitindaho cyane ako nyuma baza kubyumva barambwira ati nta kibazo ariko barambwira ati ntago ibintu by'urukundo ugiye kujyamo kandi ubona nta n'ubushobozi ntago byakunda igireze mikoro ntago byakunda turagira ngo umwana w'abandi azamere nabi nabwo ati ntago azamera nabi tuzashakisha none se wa mugani nk'uko uyu mukobwa bivuze ati urukundo rw'iki gihe rutarimo amafaranga rurimo ubukene ntago rukomera nk'uko nyina wa mugani kubera ko hari aho tubibona henshi hatandukanye niyo mpamvu wenda baba bivuze nawe kuri wowe kuba wa mwakundana si ikibazo ariko buriya impamvu ababyeyi umubyeyi atabyumva neza no kwa mugani abavuga ati abana baracyari abana bashobora kuzagira gutya bakagira hakagira ikindi kibazo kivuka ugasanga ntibaraniwe kugira ngo bagishyire ku murongo hanyuma nkawe mwebwe uko mukundana reka mbaze umukobwa bazina uko mukundana mukundana urukundo hari urukundo abantu bakundana nyine kubera ko ari ubutoya n'ubwana bo bashuka nyine ni ibintu nyine bajemo batatuye bamenyereye nkawe mukumwe uko mukunda wumva urukundo ruzagira ahantu mukabana wumva nagahararo hari n'inkundo z'impararo reka mbari ko mbivuga hari urukundo rw'agahararo wumva mukunda n'urukundo rwanyarwo nka sheri nyine nk'umuntu mushobora kuzabana cyangwa n'urukundo biraho ngaho nyine nk'uko abo ngabo ba mbere baje bakagenda hakaba haje wowe muri wowe wumva bimeze bite uyu nguyu arihariye ingo uyarihariye arihariye cyane ariko n'umwihariye kukumana yanjye arabaruta bose arushye kibabandi bose rero bazi umubare ko numvise bahari oya nagari benshi ni bake gusa ariko uyu nguyu we hari byinshi abarushye arusha byinshi ni kibasumba kuri none skea tanga kea byata byatarari kiraho utaza kuza kuzitabira nazo hanyuma ikijyanye n'ingano y'urukundo n'urukundo rugamije kuzagiraho wenda igihe nikigera ntago tuvuze ubu mukazabana cyangwa ni rwa rukundo rw'iki gihe nyine rwo kundana n'umuntu ariko bidafite aho bigarukira hazima cyangwa hagaragara dusobanure plan hari ni ukubana akakanya mwa oya ubu nagara akakanya gusa nyine imibano uri kuyihutisha akakanya ni urukundo rw'abasheri kuko buriya iyo umuntu ari sheri wawe mwaba mwifuza kuzagera kure cyane si byo niba rero twifuza kuzagera kure cyane ntabwo twazagera kure twazana abantu igihe runaka kigeze gusa nyine ni uko harizamo imbogamizi z'ababyeyi ariko ababyeyi bawe wambwiye ko babyemera barabyemera ariko nabo ntabwo babyemera cyane ariko bo barabyemera muri make imbogamizi waje kutubwira ni iyihe we nk'umusore uvuga kuti impamvu naje kuri kamera ni impamvu iyi n'iyi nifuzaga ko bigenda gutya impamvu naje kuri kamera imbogamizi zihari n'ababyeyi ba sheri wanjye kuba mukunda cyane bo bakaba badashaka yuko twakundana ni ibintu bingomereye akaba ariyo mpamvu nyine naguhamagaye nk'umunyamakuru ube wagira inama se watubwira ibyo ngibyo rero ku giti cyanjye njyewe ku bijyanye n'inkundo ntago nigeze ntago mbifiteho uburambe cyane ariko ntekereza ko urukundo buriya n'abana biga mu wa gatanu pirimeri barakundana nanasare nkunguki ubaye ufite umwana mutoya azaza kubwira dufite umwana mu rugo twe bwagiye kwiga bwa mbere aza tubwira ko yabonye ati nabonye mu wa mbere se basi nasari si ubwo ntabwo umwana araza kubwira ngo nakunze karuna uruna ego abana b'i Kigali banza basigaye bakundanira no mu nda ngaho ibaze noneho abamaze gukura bari kubabuza kwikundanira hanyuma kugeza kuri uyu munsi ku giti cyanjye ngereranyije njyewe ntabwo ibintu by'inkundo mbizi cyane ariko ku giti cyanjye numva ko wenda ababyeyi bawe niba banadukurikiye buriya yego dukora byinshi hari igihe urukundo rukoresha byinshi bitari byiza ariko nanone burya uko urushaho kwereka umwana ko umukontorora cyane niko urushaho kugira amatsiko yo gukurura yo kujya kureba bya bintu uri kumubuza gusa mwebwe ntimuri abana muri abantu bakuru ibyaba byose mwaba mubikoze mubizi
gusa nana tugendiye ku kibabyeyi ntago nahita mbabwira ngo ngo wigumure ku babyeyi bawe ngo wirukanke ngo usange mu type ngo bimeze gutya oya ibintu mu bigenze gake gake sibyo mu bitware gakeya nimba mukundana ni byiza buriye nta wamenya buri urukundo rugiho rushaka hari niyo mpamvu n'impamvu mukundanira hari ahubwo ikijyanye n'ababyeyi cyo mu gitware gakeya kugira ngo batabona ko harimo kubasuzugura no kutabuba ukaje wundi mushaka kugira ikibazo runaka ugasanga kandi wa muganura cyabi wa wanyu igonda cyaba mu rugo cyabi wanyu baragucumbikiye ha muganye barakugaburira bakomenyera byose nta mpamvu yo kugira ngo ubivumbure cyakora ubundi iyo wibana nibwo ushobora kwigomora ku iwanyu kutabakeneye ariko urabakeneye niyo mpamvu nimba munakundana mu mboke mukundana ariko bitari bubangamire ababyeyi nimba ugiye ahantu babwira uti bimeze gutya cyangwa se uri umusore ndamukunda wenda ntituzarengera ariko mujye munyemerera njye kumureba nyine natwe ababyeyi tujye dushyiramo dufata ikintu tukigire nk'aho yaba ari twebwe nawe ubaye ari wowe ese wakora iki niyo mpamvu mbabwira ngo mujye muri comment mwandike muri comment igitekerezo cyawe cyangwa se icyo wumva wabagiraho inama ese ari wowe urabyumva gute uyu bakomezi bakundanirwa ihishwa ese bazaganiriza ababyeyi urukundo rwabo se ruremewe murarushyigikiye cyangwa ntago ari byo niyo mpamvu wenda buri bantu bose bagenda batugana tukaganira byinshi bitandukanye ku buzima bwa buri munsi ibi ni ibintu bibaho cyane kandi bisanzwe bibaho niyo mpamvu bavuga batereka tujye kuganiriza abantu batubwire nabo ubwabo icyo twakora hanyuma we musore umukobwa agasubiye ko afite gahunda we yuko urukundo rwanyu rwakaguka rukagera kure abarukoba rwazageze ku gihe nimba mushaka kubana mukazana abana hanyuma wowe ubifata gute ubifata yuko biramutse bikunze ababyeyi bakabemerera ubona nyine uyu nguyu yazavamo umugore wawe nyine mwazakundana bifatika bikagera kure cyangwa byaza ni bya bindi by'abasore b'iki gihe nabo b'iki gihe nabo turabaza uko basigaye bameze subazi bariho turabaza baraza bakagenda wowe ugamije iki n'izihe ngamba ufite mbese biramutse bikunze ubwo burenganzira bakabubaha wowe n'izihe ngamba ufite yewe biramutse bikunze iwabo bakaba babyemera ikintu nakora nuko twabana ntago ari nka za nkundo z'abasore b'iki gihe bo muri ino minsi akubeshya neza akagenda akabeshya undi gutyo gutyo yewe iwabo baramutse babyemeye twabana twabana tukabana neza rwose ko ndamukunda ariko ntimwabana akakanya nonaha oya nonaha ngaba byemeye nonaha babyemeye ntabwo twahita tubikora ntabwo mwahita mubana hanyuma ikijyanye n'imibereho burya iyo abantu bakundana akenshi muteganya ko isaha n'isaha mwagira impamvu runaka ishobora gutuma wenda hagiye havutse akabazo umukobwa akeneye iki wowe ukeneye iki ashobora kugira akantu akabafasha muri mwese ntago nzi nimba mwese mwiga cyangwa mutiga we hari akazi ufite ntago nta kazi ufite ufite akazi yego nikonje ndimo umunyeshuri utize oya uyu munsi ni weekend niyo mpamvu uri n'umunyeshuri mbese mwa banyeshuri mwe n'aba ubu ngubu ubu hari ikibazo wagira yagukemurira kijyanye n'ukeneye gusuka dore n'udusuko twashaje ibisuko byashaje tubigenze gute ntekereza yuko no mu rugo ari aho imbogamizi bazikura bajya kutubuza ibyo byose kuko baba bavuga ati se uriya muhungu nta kintu kizima yakumarira niba amafaranga amavuta ndayakumenyera igisuku ndakumenyera buri kimwe umwenda ndakumenyera njye niyo mpamvu mbamubwira ati rero kora gutya ugire aho wigeza werekane ibikorwa no mu rugo babone ati wa musore kuko afite ikintu kimurimo ni umuntu w'umugabo ubwo rero ubungubu uko atumeza aka kanya ubu nta kintu yabasha nta kintu ntekereza uretse nyine gukundana ntacyo namwaka bitewe n'uko nanjye ntacyo mubona ubwo kubera ko nyine ubona nta kintu afite ntabwo uzagera ukivumbura ukavuga ati se kubera ko abenshi nubwo wenda ubizi neza ko nta kazi afite ariko hari igihe burya
umukobwa kuko ubuhura n'abandi basore urumvira umunyeshuri ufite kandi kanyeshuri wa wandi kwicara inyuma ugutereta ufite undi munye ufite wandi abantu abandi bantu benshi muziranye ushaka kuvuga ati uyu ngwi wenda ashaka kongurira fanta twajya no muri kantina kangurira mata kangurira irindazi ntago utekereza yuko uzageza igihe ukavuga ati se uyu musore utagira ikintu amfasha utagira ikinama wenda ukagera ukamuhora icyo nabyo birashoboka ntabwo uzamuhora ibyo nyine kuba atanavuga ati mfite igihumbi tujye kunywa amata muri kantine nirindazi ngo umve basubwe ati twatundi duke afite turatugabana ngo umve ubivuyemo nyine ngewe bitewe n'uko mukunda ntekereza ko ibintu ari ibishakwa buriya ibintu ni ibishakwa gusa nawe niba abyumve nyine akuramo amaboko mu mufuka akore kugira ngo bibashe kuba byagenda akantu ko gukura amaboko mu mufuka kajemo agomba kubikora akuramo amaboko mu mufuka akore kugira ngo ejo nawe azabashe kuba yavuga ati muteze imbere nanjye twiteze imbere kugira ngo urukundo rwacu rube kuba twabasha no gukundana kumugaragara nta kintu twikanga ntacyo twihisha bijya ahagaragara kuko ubu ngubu ntekereza ko haracyari imbogamizi umuhungu aravuga ati nta mwanyuma gutya na gutya ntagunye kubona kandi nanjye mu rugo baba bavuga ati reka reka nakufaha utajya guhura na ka gahungu gutya na gutya ni ikibazo nyine nawe urabyumva hanyuma kugeza uyu munsi ariko ntekereza ko nk'uko ubivuze ntabwo urukundo ari amafaranga urukundo ni ubushake urukundo nyine ni icyo wishyizemo ntabwo ari wa mugani ibintu ntibishakwa n'ibintu muzabishaka nabizi mu gihe bidahari rero twatundi dukeye tuboneka muradusaranganya mukadusangira rero turi kugana ku musozo nk'umusore ubu ngubu nyine nakwita umugabo kuko burya iyo ufite undi muntu muhuje ibitekerezo ushobora kugira kuko ubu ushobora kugira ikibazo cya mbere wagira watinda ntabwo wakibwira iwanyu ubwo ubanza kukibwira uyu kujya kukibwira iwanyu ubanje kubwira umuntu ukunda kumubwira ati sheri ko bimeze gutya tubigenze gute haha byabananiye no kubona kubibwira iwanyu hanyuma rero we nk'umuntu watangiye kugira inshingano z'umuntu ukundana nawe utagomba gutendeka ni nk'ikihe kintu cyangwa ni irihe jambo wabwira nk'ababyeyi be babaye badukurikiye icyo wifuza kubasaba muri make ikintu wifuza kubasaba cyatuma wumva umeze neza urukundo rwanyu rumeze neza ni nk'ikihe nyine uramutse ubashije kubabona mu gahura ni nk'ikihe kintu wababwira ubashije kuba nababona tugahura nabasaba yuko ubikoze bazarimeneremo ibintu by'indahiro mujye mubyirinda hari igihe urahira indahirika kubera mbi bikakujabuka warahira bika ntibikunde ibyo urahiye rero ni mujye murahira indahiro muhagazeho hanyuma we nk'umukobwa rero uragira uti rwose ndamukunda umusore nk'ababyeyi bawe ukunda bakureze nirihe n'ubuhe burenganzira wifuza ko baguha ku bijyanye nyine nibyo byifuzo byanyu uburenganzira nsaba ababyeyi banjye aho bari ndabasaba yuko bampa uburenganzira nkaba nakundana n'umuhungu kuko cyane ko bamuzi nubwo batabyemera kandi ndatekereza ko n'iwabo barahazi ndabasaba uburenganzira bwo kuba na kwisanzuraho gusa nanjye ndabasezeranya yuko natazigera ndengera kandi nzitwara neza ikindi nkasaba ababyeyi badukurikiye nkabasaba bagira inama batanga inama nyinshi ku babyeyi bameze nkanjye kandi nasaba ababyeyi nabo bafite ibitekerezo nk'ibyo mu rugo bambabarire rwose bagabanye babafungura umutwe mbese muri make nibakure mu bwonko babone bamenye ko n'abana bafite uburenganzira hanyuma rero mwese mudukurikiye ndabashimira bari mu bihugu bigiye bitandukanye tuganira byinshi bitandukanye tuganira n'abantu bagiye batandukanye ntawe turabana mu bijyanye n'ibyo bifuza ko tuganiraho rero impamvu batugannye baye basobanuriye ni mu buryo bw'inama n'ibitekerezo ese koko urukundo rurakwiriye
bakomeze bakundane kuko hari n'ikibazo runaka gishobora gutuma batakundana nabyo babihagarika kubera ko aho kugira ngo uzashituke wakoze amakosa babyihora niyo mpamvu bavugaze bati kubwo wenda ubwacu turifuza iki ariko reka tujye no kuganiriza abantu bakurikira Kiza TV sho batubwire ese koko dukora iki ko dukundana ariko ababyeyi bakaba batari kubyakira neza dukora iki dufashe tuba bice mu zihenzira niyo mpamvu twaganiriye rero kugira ngo namwe ubwanyu nimuza kubyumva cyangwa muza kuba hari ababashyigikiye mubagira inama cyangwa se niba muvuga muti bareke gukundana babigenze gutya batandukane bakomeze amashuri banze kurangiza kwiga byose birashoboka kubwo ibitekerezo byanyu niyo mpamvu tuganira kugira ngo mutungure ibitekerezo kugira ngo abo tuba twaganiye nabo babashe kumva yuko nyine bisanzuye birekuye ubuzima bwabo bwa buri munsi niyo mpamvu rero mbashimira cyane kuba mudukurikirana umunsi ku wundi comment zanyu ni ingirakamaro mujye mutikora comment mubabwire icyo mwifuza kubabwira kandi mbasaba no gukora subscribe please ku kiganiro cyacu ukande subscribe kugira ngo buri munsi uko dushije ikiganiro gikibasha kukugeraho bidatinze hanyuma turimo gusoza ijambo rimwe amagambo abiri cyangwa ibibazo bibiri wabaza uwo mukunzi wawe nawe arakubaza uramubwira ijambo amagambo abiri cyangwa umubaza ibibazo bibiri urahitamo niba ari amagambo abiri mubwira meza cyangwa mabi ukubyumva cyangwa kumubaza ibibazo bibiri urahitamo kimwe aragusubiza hanyuma nawe numara kumubaza nawe arakubaza ibibazo bibiri cyangwa akubwire cyangwa yumve akubwire ijambo yifuza kukubwira ubwo ninde ubanza akatubanza umugabo cyangwa se ibibazo wumva hari ukuntu ukundana n'umuntu ariko ukumva hari ijambo utaramubaza cyangwa utaramubwira cyangwa ikibazo utaramubaza ariko ukavuga ati ikibazo reka nyimubarize hano numve uko acyakira uko ubyumva mbese ijambo namubaza ati se urankunda wakwemera yuko twakomeza mu rukundo cyangwa se urakomeza ugendere ku byo iwanyu bakubwira mbanze nyisubize yewe ikintu namusubiza ati ndagukunda kandi nawe urabizi ikindi nanone ntabwo najya gutatira ku babyeyi ntabwo najya guhakanira ababyeyi banjye ngo mbivumbure icya mbere sinshobora kuvuga ati ibyo uburenganzira ushaka ndabuguhaye ugasanga no mu rugo hajemo amakimbirane hagati yanjye n'umuryango wanjye nagira ngo nkubwire ko ngiye ndagukunda ku giti cyanjye gusa kuva umuryango wanjye utabyemera ubwo sinzi ukuntu turabigenza gusa nyine abadukurikiye batugira inama nicyo nakubwira kandi ikindi kibazo ufite ikindi kibazo mbona ubibuze ubwo ko ubu byose yarabigusubije nta kibazo mufiteho na kimwe cyari icyo ngicyo nashaka kumubaza nta kibazo wowe niba hari ibibazo bya bindi rukokoma afata mikoro mubaza gusubiza wetinye kukubaza wenda njyewe ikintu cya mbere nshaka kubanza kumubwira nagira ngo mbanze mubwire ko ndamukunda kandi cyane ndamusezeranya ko natazigera muhemukira ikindi njyewe nagira ngo mwisabire nagira ngo ansezeranye ko atazigera amemukira mu rukundo rwacu ko atazigera amemukira mu rukundo rwacu nambwire amenye ko ajya kubivugira imbere y'abantu ntago nzaguhemukira nzagukunda bikwiriye ko ubishaka rwose nzabikora ku ibanga oya byanjye nawe n'abandi babimenye ababyeyi banjye igihe batarabyemera ubwo ni ibanga nibyo ngenda mubajije musaba n'ikintu yansubije ngo ntagazigera amemukira nari namusabye ngo nambwire ko atazigera amemukira yego rero ni byiza ibwo iyi ndahiro turayigira nk'iyo indi barahira mu rusengero mu mategeko ko nihagira uyirenga
Iyo mu rusengero ako nibyo. Ni hagira uyirengaho nzafata cyano kiganiro no gisubize nti uribuka uvuga gutyo usenzeranyirije ambere nti urumva uzaba ubashije kumutenguha rero reka mbashe mwese mudukurikiye ni kuri keza tinisho nk'ibisanzwe kora subscribe share na comment ku biganiro byacu ibiganiro nakagaruka mukabagira inama n'abana batari ko nyine bifuza kuba bahuza umutima bakaba bakundana bakaba bakubasha kuziteza imbere biturutse ku mbaraga zabo bifitiye reka twizere ko muza kubagira inama zigiye zitandukanye ciao ciao.